Nongiye kuguha ikaze cyane kuri channel. Nizere yuko umeze neza cyane aho uherereye. Nange meze neza, ndashima Imana cyane. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbaganirize ibintu by'ukuri ku bantu bubatse, kandi niba uri kureba video utari wubaka, hari ibintu bibiri gusa muri makeya uravana muri iyi video. Ikintu cya gatatu ndumva kitakureba cyane, kubera yuko iyi video akenshi ndimo ndayikorera abantu bubatse bafite ingo muri iyi minsi. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbwire abantu b'abadamu bubatse cyangwa se abakobwa bifuza kuzashinga urugo mu minsi iri imbere. Abagabo ntago basaba ibintu byinshi ugereranyije n'abadamu. Abadamu mu by'ukuri iyo twirebye, iyo turebe uko duteye, uko Imana yaturemye, akenshi ugasanga hari utuntu twinshi tugenda dusaba abatware bacu, ariko abagabo ntibasaba ibintu byinshi. Ibintu baba bakeneye gusa bikorwa bikomeye cyane mu rugo bifuza yuko babona ni ibintu bitatu mu by'ukuri. Ibyo bintu bitatu rero ni ibihe? Ikintu cya mbere rero bifuza yuko wabakorera ni uko wabatera inkunga mu bitugu. Inkunga mu bitugu navuga ko nabyita ko ari nka support. Iyo uhaye umugabo wawe ikintu cyitwa support muri buri kintu cyose akora, icyo ni cyo kintu cya mbere kiza kuri top y'ibintu bifuza yuko abadamu babakorera. Aha ndashaka gutanga ingero zifatika zigaragara mu by'ukuri, ku buryo wavuga uti ese ibi bintu nk'umudamu naba mbikorera umutware wanjye. Ikintu cya mbere aha navuga, iyo uri guha umugabo support, mu gihe ubona umugabo wawe yinjiye mu rugo, ese umwakira gute? Ese umubaza uburyo yiriwe ku kazi? Ese mu by'ukuri iyo abagabo basohotse bagiye hanze mu kazi, akenshi usanga asa nkaho ari isi igiye kubakira. Bahura n'ibibazo byinshi bitandukanye, bahura n'ingorane nyinshi ku buryo tutabasha kubivuga, ariko iyo bageze mu rugo iwanyu n'icyo ukora? Uramwakira se? Uramubwira uti karibu mugabo nkunda, nifuje kukubona ugarutse amahoro? Ukamubwira n'umutima ukeye, ukamubaza uti ese wiriwe gute? Akazi kagenze gute? Wagize akazi kenshi? Mu by'ukuri akabona yuko umwitayeho, akabona yuko witaye ku byo yari ari gukora hanze mu mirimo itandukanye, nubwo akenshi biba bigoranye cyane. Iyo atashye rero ukamwereka urwo rukundo, uru rugwiro, umubwira uti wiriwe gute, urakoze cyane kuba witanga uga famiye yacu, ukaduhahira, ukatugurira imyenda, ukadukorera ibi n'ibi, ukitanga. Muri makeya umugabo icyo ni cyo kintu aba ashaka kugira ngo yumve muri we, yumve asa nkaho abaye umwami. Mu by'ukuri niyo atabari umwami wo mu bami nkaba abami b'u Rwanda, abami ba Uganda, we muri we mu rugo rwe akumva yuko afashwe neza, yuko hari umuntu umwitayeho, yuko hari umuntu mu by'ukuri uhangayitse nubwo aba ari hanze, ariko yakwinjira mu rugo umuntu akamenya uburyo yiriwe. Ese wariye iki? Ese wabonye ukuganiriza? Ese byagenze gute? Akazi kagenze gute? Ukamushimira cyane uti warakoze, urakora cyane, nukuri turagushimira uburyo utwitaho, turashima uburyo wita ku bana. Nubwo utaha unaniwe akenshi uricara ugafasha n'abana devoire, niyo waba unaniwe se akenshi uramfasha ukajya mu bana ukabuhagira. Mu by'ukuri akabona yuko umusapotinze muri buri kintu cyose. Icyo kintu iyo umugabo akibonye ku mukobwa, cyangwa se iyo umugabo akibonye ku mudamu we, nta kintu kimunezeza nk'icyo ngicyo. Ukamubwira neza uburyo abana bishimira kumubona nk'umupapa ujya gukora, akinjira mu rugo akishyira umugati ku meza, ukamushimira uburyo agenda akongera akagaruka mu rugo, kuko hari abagenda ntibongere no kugaruka. Mu by'ukuri iyo abonye support nk'iyo ngiyo, akabona yuko wamwitayeho, wamuhaye support, wamuhaye inkunga mu bitugu, ayo magambo niyo abubaka cyane. So gerageza rero, niba uri umudamu uri aho hanze, iga guha inkunga mu bitugu umutware wawe, umushimira cyane mu bikorwa bakora byose, mu mirimo ivunanye yaba ari gucamo muri iyi minsi, ibintu bikomeye
ako kazi ari gukora mu by'ukuri niyo wabona kamutwaye akaba busy cyane, ariko bimushimire abone yuko nibura ko niyo hanze byaba bimugoye niyo ku kazi biba bigoranye, nataha mu rugo ntaze akubitana n'ingorane zindi, ahubwo mushimire kuba agenda akaba intwari, iyo ngiyo yagaruka mu rugo akaba nabwo intwari, ntavane ibibazo bibo biri mu kazi cyangwa se hanze aho yiriwe ngo abizane mu rugo ukabona azanye umucyo mu rugo. Icyo ni ikintu cyiza cyane ugomba gushimira umugabo wawe, ukamutera iyo nkunga mu bitugu. Ikindi kintu cya kabiri rero ahangaha nshaka kuvugaho, umugabo yishimira iyo abonye ku mudamu we niyo uri umugore wo kwizerwa. Iyo uri umugore wo kwizerwa yakuzeho ikintu cyo kwizerwa, ni ikintu kinyura abagabo cyane, ni ikintu kibanezeza mu by'ukuri iyo bakikubonyeho uri umudamu. Ahangaha ndashaka kuvuga nti hari ikintu cy'ubupfura ugomba kugira nk'umudamu cyangwa se umukobwa. Iyo umuhungu abona yuko mu by'ukuri cyangwa se umugabo abona muri wowe ufite ikintu cyo kuba inyangamugayo, cyo kugira umutima wa kimuntu, kabone niyo haba hari ibibazo ukaba ari ukaba wa muntu mu by'ukuri udahita uva mu bintu ako kanya kubera ko hari ikibazo cyabayeho, ahubwo uri umuntu w'inyangamugayo, uri umuntu winjiye mu rukundo, uzi icyo ugiye gukora. Iyo umugabo akubonyeho muri icyo kintu, nta kintu kimushimisha iyo abonye kuri uwo muntu wo kwizerwa. Reka dutangire nk'urugero, hari story nigeze kwandikirwa ku muntu wigeze kumbwira ubuzima ari gucamo. Umuntu yagize ibibazo, abura akazi ke w'umutware, amaze kubura akazi mu by'ukuri icyo umudamu yamukoreye ni ibintu wumva nawe ukumva umutima wenda kuguturika. Umudamu icyo yakoze ni iki? Kubera ko akazi gashize mu by'ukuri nawe yahise asezerera umugabo we, aramubwira ati ntago dushobora kubana, mbona yuko ari njyewe ndi njyenyine ndi gukora, ari njyewe ndi gushyira buri kintu cyose ku meza, ariko ntago navuga yuko byanafashe n'igihe kirekire, kuko umugabo yaje kubona akazi nyuma y'ibyumweru bikeya ako kazi ke kari kamaje kumushirana. Ugasanga umudamu amutaye kubera yuko habaye ikibazo cyo kubura akazi cyangwa se amafaranga yagabanyutse mu rugo, cyangwa se habayeho utubazo dukeya dukeya dutuma bihungabanya umutekano wanyu cyangwa se bihungabanya urukundo rwanyu. Ugasanga winjiye mu rukundo mu by'ukuri ariko hari ikintu utigaragaje kugira ngo uwo muntu muri kumwe agire icyo cyizere muri wowe. So iyo ufite kwizerwa cyane n'umugabo wawe, akamenya ati hagize ikiba kano kanya nzi neza yuko yaguma ku ruhande rwanjye, ngize ikibazo ndakomeretse se ku kazi, ngize ibibazo ibi n'ibi, ndabizi yuko azagumana nanjye kubera yuko nibyo yahisemo, nibyo ashaka kugira ngo tubane nawe akaramata. Rero iyo umugabo akubonyemo uwo mutima wo kuvuga ati uyu mudamu wanjye no matter what icyaba icyo ari cyo cyose, nzi neza yuko yaba proud y'uburyo meze kano kanya, kabone niyo naba mbaye mu bukene ejo cyangwa ejo bundi akabona abantu bamutereta, uyu mudamu wanjye azamfata ukuboko tujyane, niyo yangaragariza abandi akababwira ati njyewe n'uyu nkunda ndetse n'uyu nguyu mbana nawe. So akabibona yuko mu byiza no mu bibi mu by'ukuri muri kumwe. Icyo kintu rero ni ikintu kibashimisha cyane iyo kigaragajwe ku mugore akigaragariza umugabo we yuko no matter what baracyari kumwe, niyo habona ikintu na gitoya cyahinduka mu buzima bwabo. Ikintu cya nyuma rero mu by'ukuri nshaka kuvugaho, ntabwo ndagitindaho cyane, iki kintu nicyo kiri très important mu buzima bw'abagabo. Abagabo iyo batabonye iki kintu mu by'ukuri ni nkaho uba ufashe telefone ukayivanamo bateri, bateri igapfa. Iyo bateri yapfuye mu by'ukuri usanga telefone idakora. Iki kintu rero ni ikihe? Iki kintu ni akabariro. Akabariro ni ikintu mu by'ukuri
abagabo bagenderaho niyo happiness yabo, nicyo kintu navuga yuko kituma baba connecte cyane n'abadamu. Iki kintu rero kukibima ni nkaho uba uciye inka amabere. Iyo ubahaye icyo kintu kukuzi neza yuko ari cyo kintu kibanezeza kurusha ibindi byose, babura inzu zabo, babura akazi, babura buri kintu cyose gishoboka, ariko iyo babonye icyo kintu nicyo kintu gisubiza umunezero, umunezero cyane mu buzima bwabo. So nibura aho ngaho rero uzi neza yuko umugabo wawe ari cyo kimushimisha, go ahead muhereze ibyo yumva umutima we wifuza, kubera yuko niko baremwe. Donc twe dushaka kugaragaza amarangamutima, dushaka kugaragaza yuko mu byukuri turi abantu dufite romance, dufite buri kintu cyose, ariko umugabo we ikintu kimushimisha kurusha ikindi cyose nuko iyo mukoreye icyo gikorwa kiramunyura cyane, kubera yuko niyo connection igomba kubaho. Ni nk'aya bateri nababyiye, iyo itarimo umuriro telefone ntishobora gukora. So umugabo rero iyo wamuhaye icyo gikorwa mu byukuri nicyo kintu kimunyura kurusha ibindi byose ushaka gukora mu mubano wanyu. Aha ndavuga gusa ku bantu bubatse, ntago ndi kubyira urubyiruko, kuko nzi neza yuko ntago mwari mwagira muri icyo gihe. Ni byiza yuko murindira igihe cyanyu kikagera, mwarushinze mwagiye imbere ya padiri cyangwa se mu pasteri cyangwa se ku bayisilamu, nabo mukajya muri mu musigiti. So iyo mwageze kuri iyo ntandaro ya nyuma, nibwo mujya muri etape ya gatatu. So ntagombye urubyiruko yuko mugomba gukora iki gikorwa. Iki gikorwa ni cy'abantu bakuru gusa, iyo bamaje kubaka ingo zabo. Nibyo ngibyo rero nagira ngo mbabwire ibintu bitatu gusa ugomba gukora kugira ngo umugabo mu byukuri umunezeze kurusha ibindi byose ushobora gukora mu rugo iwawe. So ikintu cya mbere, nkuko nabivuze rukika mbisubiremo, ikintu cya mbere ugomba kumukorera kiruta ikindi cyose nuko umuha support mu bintu byose uzi neza yuko akora, ukamushyigikira muri buri kintu cyose. Ikintu cya kabiri nuko ugomba kuba umwizerwa cyangwa se akakugiraho icyizere, akavuga ati uyu muntu ibyo ari byo byose, icyaba icyo ari cyo cyose, mu bintu byose, mu makuba, mu byago, mu munezero, uyu muntu nzi neza yuko azaguma mu ruhande rwanjye. Icyo nicyo aba yifuza. So nuba umwizerwa mu byukuri, nta n'impamvu yuko umugabo yava iruhande rwawe. Ikintu cya gatatu akaba ari cyo kiri très important kuruta ikindi cyose, niyo wamuhaye akabariro, kubera yuko niho bumva yuko bagize connection irusha buri kintu cyose, niho bumva yuko hari contact bagiranye n'uwo mubano wanyu. So nibyo ngibyo rero, nizere yuko hari uwo birafasha. Nawe rero uyu munsi rero ndakubaza ikibazo cy'umunsi, ese ni icyo ukora kugira ngo umukobwa wawe cyangwa se umugabo wawe anezerwe kuruta ikindi cyose? Ntugire isoni, aho hasi muri comment binyandikire kugira ngo mbisome, nanjye nezerwe kubona yuko hari icyo musherinze mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Murakoze cyane rero, Imana ibarinde aho muri hose, naho ubutaha, bye bye.